Ndagusuje kandi guha ikaze mukunzi ibiganiro bya Fortune TV. Amahoro y'Imana abane nawe mu byo urimo ukora byose. Amakuru y'imyidagaduro niyo tugarukaho nk'ibisanzwe, nguhaye ikaze. Ni Ndahiro Willis. Nyuma y'uko umuvugizi wa RIB Murangira B Thierry atangaje yuko uwo bita Jihad ubu agifungiye kuri sitasiyo ya polisi aho bita ku Kicukiro, yavuze yuko byanga bikunda na rubanda rwose rugomba kubireberaho, ndetse yongera kubazwa ikibazo gitandukanye akibajwe n'uwitwa Theo nyiri Ukwezi TV. Amubaza ikibazo gikomeye cyane, aramubaza ati: "Ese nibigaragara ko Yampano yafashe videwo ari we uyifatiye, akayifata akayishyira hanze, bizagenda bite? Muzakomeza gufunga bariya bantu?" Uwitwa Murangira B Thierry, umuvugizi wa RIB, yahise avuga yuko nta kabuza bagomba nawe kuba bamukurikirana mu gihe bigaragaye yuko uwo bita Yampano yaba yarigeze afata iriya videwo ku bushake, nawe ashyikirizwe ubutabera, nawe ashyikirizwe amategeko. Ndetse bivugwa yuko rwose yabihanirwa nta kabuza naramuka afatiwe mu cyuho, bivugwa yuko yaba ari we wakoze biriya bintu, nubwo bivugwa yuko uwitwa Patrick ari we wafashe iriya videwo ndetse akayisakaza, akayihereza abo bita K John, kugenda ikazenguruka hirya no hino mpaka igeze ku bita K John n'abitwa ba Jihad n'abandi bose bagiye bayisakaza hirya no hino, n'abagiye bashyirwa mu majwi no mu baturage basanzwe bose yagiye bageraho mu buryo bugiye butandukanye, ubwo bavugaga yuko bagomba kuyigurisha abantu bagiye batandukanye, ari nabyo byatumye Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha RIB rushyiramo imbaraga mu kugira ngo rushake bano bantu bakoze ibi ngibi. Reka nkubwire yuko nawe niba uyifite rwose ugomba kuyisiba nta kabuza, kimwe nk'uko na bamwe mu bari bafite ino videwo batangiye kugenda bazisiba, kubera yuko umuvugizi wa RIB, nk'uko yabitangaje, yavuze yuko umuntu wese ukifite muri telefone yiwe, niramuka ifashwe cyangwa se ikajya ahagaragara, bikagaragara ko yari ayifite, bizamubera ibibazo. Biba ngombwa yuko rero icyiza ari uko mu gihe waba ufite ino videwo, wowe waba uyisiba bitari byajya ahagaragara nawe, cyangwa se ngo ukurikirweho, ukurikizwe mu mategeko, maze nawe babe bagushyira muri kasho nk'uko babikoreye uwitwa Uzabakiriho Sipiriyani wamamaye ku izina rya Jihadi muri iyi mihanda ya Kigali. Reka nkubwire ngo ukomeze dukurikire mu buryo bugiye butandukanye, natwe turabaye kugira ngo tuguhereze content zigiye zitandukanye. Reka nkubwire ni ciao ciao.